Nuko icyaha ucyange cyane, ukima icyanzu, kiragatsindwa. Iyo wakirokoka ntikigenda buheriheri, kiba kigusigiye ubuheri. Ugenda wicinya icyara, ariko iyo ufite icyaha ugenda wikingakinga, uvuze ati yelelele, ugasimbuka nk'ingeragere ngo ejo utazajya amageragere. Biswi urayirya mukamara icyumweru utongeye kurya. Karibu, karibu, Rwanda nziza cyane. No, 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 no. Ndabashaka ariko amabombo byose nabazaniye. No, no. Ndafata, muri hehe, muri hehe? Muze mugure, muze mugure, muze mugure. Turayipfundura, twabazaniye biswi ya mama yitwe. Urayipfundura, harimo umubare w'ibanga usangamo ugatsindira imodoka ishaje. Naho, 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 bata ni bata no kwa Rukangara sha, banze n'umuti wa Rukangara. Abatazi gutera utubariro namwe mudushake, mudushake. Bombo z'inkorora iziki zose, karibu, karibu, ngo ziravangavanze, izitera akanyabugabo. Bantu mutazi kugira abantu, karibu, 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 karibu. Nimureke noneho sha, kandi muri make cyane. Ariko muriye, muriye, muriye ko natabona, muze mugure. Karibu bakiriya beza. Sha, karibu sha. Bati kubazana sha, bapfa. Ahubwo se muhiki sha, byose ko birimo? Neza bombi. Yitera akabariro se? Ntaribi. Ye kwirera, ushaka tungahe? Agafaranga arabuze sha. Ariko ubwo ni iy'ubuntu. Iy'ubuntu yese simba naranguye. Reba guhera mu gitondo amafaranga wayabonye? Ni menshi. Ni menshi, 300. Vuga sha, guhera ubuntu. Kira uzagaruke gatsinda kiravuga. Murihe, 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 murihe ngo mbahe sha. Iki gicupa cyo nacyo barakigura, ndabizi sha. Cyo nzajya kurangura, ariko amafaranga ari kubura pe. Ndabashaka, ndabashaka. Bari hehe, bari hehe? Mineke. Kinzara inyishera. Ugenda wicinya icyara, ariko iyo ufite icyaha ugenda wikingakinga, uvuze ati yelelele, ugasimbuka nk'ingeragere ngo ejo utazajya amageragere. Karibu, karibu, karibu. Sezi fanta zo kuba. Karibu, karibu bakiriya beza. Faranga yabuze sha, yabuze se. Ni wandi mideni bose sha, ndaba. No, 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 no. Karibu, abakiriya bari kubura. Karibu mukiriya mwiza, karibu, karibu. Ni sawa. Iyi biswi rero igurisha, ariko harimo ibanga rwose. Ajyanye nkayimera 50, zijyana ari ebyiri. Asi uri guhenda. Reba guhera mu gitondo rwose amafaranga 300. Nyine ngaho. Uramenza. Amafaranga yarabuze. Ejo bundi ntabwo zaza. Imana, ikiranguzo ndi kukibona sha, ikiranguzo ndi kukibona. Mbe ngiye. Ikibanza nge nzakigura, nabibonye. Karibu, karibu, karibu. Zinuka icyaha, zinuka icyaha ucyange cyane, ukima icyanzu, kiragatsindwa. Iyo wakirokoka ntikigenda buheriheri, kiba kigusigiye ubuheri. Hano hari ibintu bya make se yo mwerekera ngure cya rwose, nta kibazo. Imineke ugomba ukera utunyakoze. Izi biswi se ngo zikugura angahe? Biswi ni 100, ariko ndakubwira ati ni umubare w'ibanga. Ibanga gute? Iyi ngiyi itera akanyabugabo. Akanyabugabo. Eh. Ah, kurya mu Nta kibazo, Abanyarwanda ndetse bashyire ku binyako. Umugore yenda kwivumbura. Harya Kabisa. ngo biswi nangahe? Biswi ni 100, ubwo tubiri ni 200. Ari menshi. Ntabwo ari cyane. Zose ubu nzitwara. Nta kibazo. Bombo nyine, ukagira akabaraga. Ese ntabwo umuntu yabona. Nuko iki? Ubwo ni 25 aho ngaho. Na hano ubwo na 35. Nani umwana gatatu 634 sha. 134. Yego boss. Witwa nde? Mugabe Robert. Robert. Eh. Ko mbona atari byongera zindi. 0782360134. Kiriho. Waba ukoze boss. Yagenda biza. Yaje. Sawa. Urakora boss. Nanjye se sinakomeza. Uzaburiramo hano uko bateka. No, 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 Leta yagahamba nuko abakiriya babuze. Iki nacyo cyari kizima sha abanyarwanda. Mbega uburyohe, mbega uburyohe. Bakiriya neza muri hehe? Baje ziryoshye, baje ziryoshye sha n'imineke. Mubanguke, mubanguke. Biri kwanga kandi ndi umucuruzi. Ikibazo ni ndi umucuruzi. no, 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 no. Reka nkwereke, reka ndye bombo. Zabura shawe. Urayiboneye ingoma watsinda. No, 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 no. Uyu ni Bushari. Ese uyu w'ibisatsi si Bishari, man? Reka, iyo ntabwo ari Bushari. Uyu ntabwo ari Bishari. Ese ni nde? Ariko sha, we nankorera kuri phone, wowe wibye igitoki ejo bundi. Ese igitoki ni phone ndayizi. Uyu umuntu wahanuye igitoki phone yanjye. Shatuza we, ndakuzi mwana. Ureba umunsi unywaye uyu munsi ko. Iyo ngiyo iyi Samsung mfite, ujye banza urebe wacyana we. Samsung. Ngo ndebe. Iyo phone utarayitoye induba. Mpamagara wumve ko bidacamo. Iyo wayikuye induba. We mpamagara. Mpamagara. Amayinite mfiteho sha, genda wenda ba. Ahubwo yari warayiye. Ubwo reka nigendere. None sinzi ujye kungurira agafanta, man, cyangwa icyayi. Agafanta. Eh. Ngo tugende. Ntimukangurire 10,000. Ngo tugende mwana, nese 10 ryuzi ko umuntu aba atarivunikiye. Warasaze. Ngwino ntacyo ndakugurira. Ngo tugende ariko wana we. Ntacyo kungurira. Oh, no, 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 no. Karibu, karibu bakiriya beza, karibu, karibu, karibu. Imineke 5. Oya, oya, karibu rwose, ntabwo bivamo. Ariko bambaze urumva. Oya. Ugenda wicinya icyara, ariko iyo ufite icyaha ugenda wikingakinga, uvuga ati "Yelelele", ugasimbuka nk'ingeragere ngo ejo utazajya amageragere. Karibu rwose. Oh, no, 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 no. 63, 134. Yaje ureba kuri phone. Okay, nta kibazo. Ese boss, bamwe kujyanye icyo kunywa. Aya kareka. Mufate. Genda mufate. Bose bose kuki yatanyishyuye kandi yayifashe? Durara nayinyweye bose. Wajya kumufata. Hola, nk'uko mubizi ni Inkuba TV, nkaba mbashishikariza gukora subscribe, like, comment, share. Ciao ciao.